Amase ubizi ko yirirwa agenda buri mu gitondo. Ndetse turasubiramo indirimbo dushonje. Yewe ni seseme. Ubundi se undi papa wawe yagiye abana kwebwe turi busigare aha ngaha, kandi njye mukangende atanigendera. Nanjye ndigendera. Papa hajya ngo papa yagiye kuduhahira amafaranga arayakura se? Amafaranga arayakura Gafite aho ayakura. Ahari ubwo ni ndi komanga. Urinde. Tugiye no gusenga. Kandi si dusubiramo indirimbo turashobora. Mbese ko hanafunze, ko mbona hanafunze, ubu turabigenza ute? Mbese turakuramo imyenda hanze? Hari imyenda hanze, ubundi turi bukuremo twambare. Ntacyo dufite kwambara. Umuruho. Wowe urinde uri gukomanga. Urashaka nde? Nimuze. Ninjire. Kare. Bite basha? Isa. Makuru yanyu se? Hano twambaye neza. Ahubwo se nagiye gusenga sha. Ahubwo twavuye gusenga tubura papa. Yari yadusize ngo agiye kuduhahira. Ntamubuze? Ubundi se amafaranga arakura? Amafaranga rero twari tuje kureba. Kagira inkuru. Asha. Abana uramuvuga inkuru ukuntu bafite inkuru ziryoshye, icara tuzi inkuru z'abana babo. Kagira inkuru ngo byagenze bite? Papa, ubwo ukuntu byatangiye mu gitondo, papa yatubwiye turimo turoga tugiye gusenga. Papa aratubwira ati bana banjye rero nimwoge mujye gusenga, nimuva gusenga murasanga ibiryo byahiye. Nanjye rero ngiye kubashakira ibiryo. Noneho turagenda. None muragarutse musanga nawe uhari? Cyakoze akanafashe mu gitabo bavuze ati dusabe, nibyo byonyine nasabye. Basabye baraguha se? Oya nyine. None se ko bababwiye ngo musabe, kuki utasabye? Kandi mu gihe cyo gutanga Ukarisitiya nagiye mera ngo ancanga mera ngo padiri arambwira ati nta garuka bagira, gira gutya jya gutya. None se ntabwo wabyize? Ntabyize. Ariko umuntu araje. Cyangwa nashonje. Ko mbabona murashonje. Hanyuma se ko mwambwiye inkuru ya papa wanyu? Mama wanyu we bitera? Mama nawe Mama ni ukumubona ku mugoroba gusa. Mama abyuka mu gitondo. Afite akazi. Nta n'akazi afite kahese, ahubwo akaba ari kumwe n'abandi bagore gusa. Aba yabyutse mu gitondo cuku akabyuka akagenda akakiryamye, none akagenda akoga n'umwana witwa Kevin akagenda akamutwara nabwo akabasiga. Cyakoze tumubona nimugoroba naje kurya ibyo atatetse, akazana amahaha, akazana ibiryo se ntabyo. None se ubwo mutunzwe n'iki? Papa wanyu ntawe nsanza, mama wanyu nawe yaragiye, nta wundi mwana se muvindimwe wa wundi w'umuhungu we yagiye? Yagiye gutembera. Nawe yagiye gutembera. Jackie, ejo bundi ntabwo igitoki. Rero njyewe ngiye kubagira inama, sibyo mwatwana? Umunsi mwagiye gusenga none inzara yarishe, papa wanyu nawe wabona atanagarutse, urumva? Mama wanyu urumva ko agenda mu gitondo akagaruka nimugoroba, nta nubwo abahaye. Ese muzagumya kuba muri uru rugo? Ako ahubwo njyewe namukandaje nigende. None se ahubwo mwatse nkabereka ahantu bijyanye. Tugende ahubwo tugende. Ahandi. Tugende. Twana tubiri buriya ntibariye. Ariko urinde injira ari karibu. Salamu. Sacharu, mwageze hano mwese? Bite sha? Salama petit frère. Ni sawa ni sawa. Imeze gute? Sanze turimo tukubaririza waruriyera. Yego cyane, nari ndi hariya ruguru. Ahubwo narinzanye amakuru hano mashyashya. Ngaho re. Ngeze ku gasantere, sibona abana ko duturanye hariya ruguru. Sanze papa ariho ngo bamufatiye ngo bagiye. Dada! Amufashe. Ngo yaragiye kwiba imyembera n'amapera. Dore ngo yakoreye amafaranga desa ari gusekura. Abantu bari kuvuga ati umugabo nk'uriya wiyubashye ufite umugore mwiza kuriya akajya kwiba. Ahubwo ahantu turangiye ni he? Twagiye hakiri kare. Buriya se cyangwa reka nkubwire rero. Buriya gihe niyo mpamvu gihe njya icara hano wumve inkuru twari tuzanye inkuru urumva inkuru ya Dani usanze turimo tugira abana inama. Abana twabagira inama nziza nziza nziza. Nawe nuyikurikiza nta miserero nayo ubundi ni muri paradizo meka muri paradizo mama wanyu yagiye saa 11. 11 kuko ni saa 10. Ni umusirikare? None se ni umusirikare? Ni umupolisi? Ni umwarimu se? Papa wanyu yagiye gusekurira wari wasekurira isombe ho. Wewe nicyo nta n'ikibazo kirimo. Noneho mu nda akira imyembe. N'amarwanyu rurarushye. Urugo rwanyu ntirurushye. Ahora n'igikora. None se niba urugo rwanyu rurushye wabashaka ukuntu baruhura. Ikintu barumuna banyu umuntu agashaka ukuntu baruhura. Urasa cyane wawe tuguziranye. Urabona twe twishimye. Ubwo natwe ako kantu niko dukeneye. Kugira ngo ibintu bijye mwazabigenza. Ukumva? Ukuntu mwazabigenza. Mwazatureba. Ukumva twabwira ukuntu ibintu bigenda neza. Ese mwatubwiye. Ariko bisaba nyine mama wanyu buri gihe yagiye afite ibifaranga. Muzacunge yaje anywa inzoga. Ariza bari kunywa ahubwo ngubu. Muzacunge yaje afite nyine yasinze. Abayiryoheye n'abandi ariko iyo mishinga uzanye ntabwo ari. Oya nibyo wakira. We rero akano kana nabonye ari nakajije. Genda sha genda ujye gukina umupira arahe. Haguruka genda. Genda genda ukina umupira arahe. Genda. Urumva mwana karakara nabonye ari akadani. Uzagende ufate amarete ya mama wawe. Urebe. Uko kose umugore ubyuka agenda akaza nijoro akorera ibifaranga. Noneho numara kubona amafaranga uzaduhamagare Ejo bundi nagiye mu cyumba pitanga. None amafaranga amufatiza ni nk'angaho ubundi yari yose. Wowe uzasanga yose n'ubundi kuko nta kintu yabona. Cyangwa nzaterure yose. Yose yose uzazane. Byaba ari 10,000, byaba ari 5,000, byaba ari 20,000. Wowe uzazane tukareba ukuntu ibintu bigenda neza. Ino miriho mukayivamo. Niko bimeze. Ndaje shaka ikara ahubwo nandike. Hasi sha urugo reba umwana w'umusore nkawe ufite papa wawe wiba imyenda sha. Naho ubundi na kariya kana. We nabonye sha uzi ubwenge sha. Uriya rega uriya ni uwase. Kugenda hari ikintu twibagiwe. Ubushize nagiye mu cyumba cya mama. Ngiye kuramo imyenda ngo nyimese, yansigiye isume ngo nyikore mu cyumba cye. Ngiye kuyikoramo ngo nyimese. Ngiye kureba ko bw'Imana kubwo ngururiye gutya isume. Imarete hasi ibifaranga biranyanyagira we. Basaza mungangahe? Basaza mungangahe? Yewe na nubwo naba ahari ndagera muri miliyoni. Tuzore turebe. Warabyumvishije ko bari bafunze. Papa yasize afunze. Ubwo nayo ayahisha papa wawe. Wowe rero uzamucunge yaje, umucunge yasomye kuko agure bahana ahisha. Noneho tujya muri tubifata. Aza yanyweye igihe cyose. Urumva? Ubundi naho ubundi mureke ibintu zino. Ibise byo kwirwa mwica aha mutegereje papa wanyu yagiye gushaka amafaranga. We mwebwe uyu nguyu turaza kumuha nimero kuko rero mukuru sibyo sita telefone. Ndaza kwitira umuturanyi yanjye narayigurisha. Turaza kumuha nimukabwire diro na dupanga ahantu tuzahurira ku buryo umunsi papa nagaruka nzahita ngenda mbiyoragura byose. Dupanga ahantu tuzahurira. Asanga rega na papa wawe atabizi none se ubwo ajya gukorera amafaranga abizi ko ahari. Papa we nawe ntuzabimubwire. Nta kintu abiziho. Nzamubwira. Papa ngiye gukina umupira. Ako jya utinya umugore ukubita umugabo we batazi. Cyakoze aka kana nakemeye mwana. Akira sha. Rero naho ubundi musigare mujya inama y'ukuntu ukuntu twazabikora neza. Nimurangiza uzaturebe hariya hirya ku ikaritsiye. Nta kibazo. Hariya hirya ku ikaritsiye. Kandi nimuba abana. Arya kazungu ngo muze kuzimura nimero zawe. Ndaza kumubwira zibe. Kandi nimuba abana ngo muze kuzimura. Wumvishe sha. Kandi natwe ibyo dushaka. Ka kana reka nze nkabwire kazana. Oya nushaka kumwihorera yinjire mu mushinga wacu. Sawa rata, sawa sacyaro. Icyarahamana wowe ugira ngo. Cyaro uri ikigoryi wowe rero shaho. Ibyo mwavugaga byose ntamwumvaga rega. Murabona bari abagabo bari amafaranga bateruye. Ntabwo bayakugera. Uzi bariya? Bariya ni abajiji rimwe ntabwo bayatwara. Ubwo nawe reka nkwereke. Nawe nubona ariya nubona amafaranga. Uzaze tuzazanire nkwereke. Tuzuka tubabakire natwe. Reka sha papa wawe se w'ibi bintu. W'ibi bintu se yabonye ayo mafaranga yajya kubyina. None se yabonye ubwiye n'iki ko yo atayagutwara. Kabazi ntabwo. Nawe bari abagabo. Nta n'undi bapima. Wenda nta n'ikiro lita bapima. Ariko bapima mililita. Rero wa nyina sha mwihorere. Natwe ubwo wowe gahunda niyo ngiyo. Twigendere. Kandi ubwo n'utabumenya ubwenge uzaba ikigoryi nka nyoko. Kireka mbacyo, kireka mbe ikigoryi. Kubura hari abantu nanjye bakomeje bamiseka ariko uyu mutima urukuntu ninumvira papa nzongera aho kuyiba nayaha papa njye simbyemera ko nuradadi bamusize yo kwiba amafaranga. Reka mbe ngiye kureba nimba papa aje.